Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Nongeye kugusuhuza mu izina rya Yesu. Wowe tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Uri kumwe nanjye Emmanuel Minani. Turacyari kuganira ku mugisha w'Imana, ku mugisha Imana itanga. Reka dusenge kugira ngo Imana igumane nawe. Turagushimye Uwiteka, tuguhaye icyubahiro ko uduhaye ubu buryo ukaduha uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ryawe rirakomeye ryaremye isi, uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Ngaho vugana natwe kandi ukomeze kuba mu ruhande rwacu mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi dukomeje kuganira ku mugisha w'Imana. Tugiye kuvuga ku kwizera biduhindura umugisha. Yesu nashimwe. Kwizera biduhindura umugisha. Turimo turasoma ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro igice cya 12, duhereye ku murongo wa 2. Haravuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha. Ndimo ndakubwira ko kwizera Imana. Aburahamu yizeye Imana, ava mu gihugu cye, ava ahantu yari afitiye amakuru, yizera Imana, baragendana, ajya mu gihugu adafitiye amakuru na make, ariko yizeye Imana imujyana. Imana iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye kandi nzaguha umugisha, kandi umugisha yarawumuhaye. Ariko imubwira ikintu gikomeye, iramubwira ngo nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha. Ndagira ngo nkubwire ko mu kumvira ukanizera Imana havamo umusaruro y'uko Imana iguha umugisha. Ariko ibintu byo kuguha umugisha nabyo biba bisa naho bikiri bitoya. Ahubwo uko ugenda ubana n'Imana, uko ugenda utunga ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze ngo nimuba muri njye, amagambo yanjye akaba muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Imana iragenda ikakuzamura, ikakugeza ku rwego rw'uko uhinduka umugisha, ukareka kuba umunyamugisha, ukareka guhabwa umugisha, ahubwo nawe ukazamurwa mu ntera, Imana ikaguhindura iki? Umugisha. Twaganiye ku ijambo rivuga ko kumenya Kristo ari umugisha. Zaburi 15 iravuga ngo nta wundi mfite utari wowe. Aravuga ngo ni wowe mugisha mfite. Aravuga ngo kumenya Yesu ni wo mugisha ukomeye. Rero iyo ubanye n'Imana, ukabaho uyizera, ukabaho ubuzima buhinduwe n'ijambo ry'Imana, uko mugenda muba, Imana ikukura ku rwego rwo kuguha umugisha, ahubwo nawe ubwawe ikaguhindura umugisha. Haleluya. Nasomye ijambo rirambwira ngo ab'Imana yamenye kera yarabatoranije, ngo ibatoraniriza gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo Yesu Kristo ngo abe imfura muri bene se benshi. Yesu nashimwe. Ndagira ngo nkubwire ko iyo ubanye n'Imana, ukaba waratoranijwe, ukayemerera mukagendana, uba ku rwego rw'uko uba murumuna wa Yesu. Ngo Yesu ngo yabaye imfura muri bene se benshi. Hari umuririmbyi yavuze ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo imibabaro yanjye niko ayizi, ngo kandi ayihindura umunezero kugira ngo anezeze. Icyo nshaka kuvuga ni uko Yesu mu murimo yakoze yaduhinduye abavandimwe. Rero muri uku kubaho ubuzima buhinduwe n'ijambo ry'Imana, natwe tugera ku rugero duhinduka umugisha. Kugira ngo uhinduke umugisha nuko uba wamaze guhinduka umwana w'Imana. Ijuru rikakwizera, rigakuraho kuguha umugisha gusa, ahubwo nawe ubwawe ugahinduka umugisha, ku buryo ukureba wowe n'umugisha mudatandukana. Ushaka umugisha kubona, n'ushaka wowe akabona umugisha. Yesu nashimwe. Rero nagira ngo nkubwire ngo kwizera Imana, ukabaho ubuzima uyoborwa n'ijambo ry'Imana, Imana irakuzamura nawe ikaguhindura umugisha. Wowe uri kunyumva, ndifuza kuhindurwa, Imana ukazamuka mu ntera, nawe ugahinduka umugisha.
kuko iri sezerano ni iryawe kandi ibi bintu urabyemerewe. Uyu munsi niwumvira ijambo ry'Imana, nawe Imana iraguhindura umugisha mu izina rya Yesu. Imana yabwiye Aburahamu ngo nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, kandi nawe nzaguhindura umugisha. Yesu nashimwe. Rero ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya afata icyemezo gikomeye, uyoborwe n'ijambo. Nta kundi ijambo ry'Imana rikuyobora. Ukuramo experience zawe ukarekamo ijambo ry'Imana rikaba ari ryo rikuyobora. Abantu baba bafite experience nyinshi, bafite amashuri menshi, bikanabayobora mu byemezo bafata. Ariko iyo umaze kwakira Yesu, ibyo bintu ubishyira ku ruhande, ahubwo ukayoborwa n'iki ijambo ry'Imana rivuga. Yesu nashimwe. Rero nagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya nawe ufate umwanzuro, wizere Imana kandi uyumvire byuzuye, uhinduke umugisha. Uhinduke umugisha. Iyo uri umugisha, aho ugeze uhabera umugisha. Yosefu yageze kwa Potifari, nubwo yari umunyagano, ahinduka umugisha. Ushobora kubona uciriritse ariko ukaba uri umugisha. Ngo kuva Yosefu yagera kwa Potifari, ngo ibintu byaratunganye, ngo biratubuka, ngo atangira gutera imbere kubera ko yari umunyamugisha. Imana nawe ubushobozi, Imana irakubwiye ngo ngwino iguhe umugisha, ariko inakuzamure iguhindura umugisha. Reka dusengane. Mana nziza, Mana ishobora byose, tumenye ko abantu bakwizeye bakanakumvira bya nyabyo, uretse no kubaha umugisha, nabo ubwabo bahindura umugisha ku rwego rw'uko aho bageze abantu bamenya ko bahageze batanavuze, kubera ko umugisha w'Imana uba wivugira. Ngaho bana natwe kandi uduhe kuri uru rwego rwo kuba umugisha, mu izina rya Yesu, amen.